Nshuti bakunzi ba Mr. Joinder, mumeze mute? Nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu, reka amakuru yacu tunyarukiye mu gihugu cya Congo. Ni mu gihe ibibazo bikomeje kugenda bitera akaduruvaho gakomeye cyane, ni mu gihe Perezida Tshisekedi akomeje kugenda yamaganira umutwe kure wa M23, ni mu gihe kandi M23 yaje gutangaza ko byanze bikunze ngo igomba kuzafata uduce twose twa teritwari z'Imasisi. Nakubwiza ukuri wewe mukunzi wa Mr. Joinder TV, utarakora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, ibingibi ni iby'agaciro kugira ngo amakuru yose uzajya uyabonera ako gihe, utibagiye gukanda kuri ka kazogera. Reka tubashe kuba twavugana ndetse tube twagira n'icyo tuganirizwa n'uyu munyamakuru wacu, ndetse akaba yabashije kuba yaganira na Mutesi Sikovia, ndetse akaza kumubaza uburyo yageze mu birindiro bya M23, ndetse kugeza nawe yaje kuvuga ko byari ibintu bigoranye cyane. Njye nababwiye ko buri kimwe cyose ndetse buri amakuru yose aturutse mu gihugu cya Congo, kimwe nk'uko dusanzwe tubageza amakuru buri uko bwije n'uko bukeye, n'uko tuzajya tubagereza amakuru ku gihe. Reka tubashe kunyarukira mu mujyi wa Goma. Nakubwiza ukuri rero, muri aya makuru tugiye kubagezaho kuri izi saha, nuko ibintu bikomeje kugenda biba akaduruvaho gakomeye cyane, aho uyu mujyi wa Goma watangiye kugenda utangazwa ndetse ukanavugwa n'ibintu bitari byiza, ko Perezida Tshisekedi agiye kohereza intwaro ikomeye cyane, ndetse ikaba iri mu bwoko bwa Suk-AI-25 ndetse na MI-25, bikaba bigiye guhangana n'umutwe wa M23. Ni mu gihe M23 yahise ifata ubwigenge ndetse muri abo baturage, ndetse bakaza kwiyumvamo M23 kugeza kuri izi saha batigeze biyumvamo Perezida Tshisekedi. Mu makuru yandi tugiye kubagezaho kuri izi saha, ni uko Perezida Tshisekedi arimo akaza intambara ikomeye cyane kugira ngo aya matora agiye kuba tariki 20 ndetse z'ukwa 12 abe yabasha kuba yayasubiza inyuma kugira ngo abashe kuba yayobora igihugu cya Congo. Ntabwo twabagezaho amakuru twiyibagize muri aka gace ka Bunagana, ndetse muri aka gace ka Bunagana kakaba gahana n'imbibi n'igihugu cya Uganda, aho General Muhoozi, uyu nguyu akaba ari umuhungu wa Museveni kugeza kuri izi saha, aho akomeje kugenda asapotinga ndetse anafasha uburyo bukomeye cyane M23, ndetse kugeza kuri izi saha aho Uganda yaje kohereza igisasu gikomeye cyane, ndetse aho amahanga amwe n'amwe yatangiye kugenda yibaza izi mpamvu ziri kugenda zigaragara hirya no hino. Ntabwo twabagezaho amakuru twiyibagize muri aka gace ka Bunagana, aho ibintu bikomeje kugenda abiba ikibazo gikomeye cyane, ndetse aho amahanga yatangiye kugenda avuga ko Perezida Tshisekedi ashobora kuba atari mukuri, ndetse akaba akoresha ikimenyane kitari cyiza, ndetse kugeza kuri izi saha aho ndetse kugeza kuri izi saha aho bikomeje kugenda abigaragara mu ishusho mbi, ndetse aho umuturage wese aho ava akagera, ndetse akaba asanzwe avuga ururimi rw'Ikinyarwanda, ndetse arimo ahirwa butwari, ndetse kugeza kuri izi saha ni mu gihe tugiye kunyarukira ku musozi wa Kicanga. Uyu musozi wa Kicanga ni mu gihe tariki 18 ndetse z'ukwa 7 aribwo M23 yabashije kuba yacakira ndetse imunyeshyamba zose, ndetse n'abandi bose babagizi ba nabi baje guhohoterwa ndetse bakaza kwamburwa uburenganzira, ndetse kugeza kuri izi saha aho M23 yabashije gushimirwa bimwe birenze ukwemera. Ntabwo twabagezaho amakuru tugende twirengagiza ibibazo biri kugenda bicicikana, kugeza kuri izi saha abacancuro 2000 bari baraje kugezwa hafi y'umupaka w'igihugu gihuza u Rwanda ndetse n'icya Congo byaje gukomera, ndetse kugeza aho amahanga amwe n'amwe yifatiye imyanzuro ikomeye cyane, ndetse bagafata izindi ngamba zitari nziza.
n'abandi bantu nabasha kuba ndi kuvuga ndetse n'uko ari igisirikare cya FARDC aho kugeza kuri zisaza zashatse kugira ngo zibashe kuba zakwitabara ariko byose bikaza kuba iby'ubusa ntabwo twabageza amakuru twirengagize uyu Jean Pierre Bemba mu gihe yarakomeje kugenda avuga ko byanze bikunze mu yandi makuru akomeye cyane ndetse kugeza kuri izi saha aho ibintu bikomeje kugenda biba agateranzamba nuko umugoroba ukomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane. Ni mu gihe rero ibingibi biri kugenda bigaragara hirya no hino ndetse aho amahanga amwe n'amwe ari kuvuga ko yaba yarabashijwe kurangaranwa ndetse kugezana n'izi saha aho bikomeje kugenda biba agateranzamba. Ntabwo twabagezaho amakuru twirengagize ibibazo biri kugenda abiba hirya no hino ndetse kugeza kuri izi saha aho ibintu biri kuvugwa ko hamaze kwicwa abasirikare batatu ba FARDC ndetse na ba Wazirendo bagera muri bane ndetse bakaba bamaze kwitaba Imana. Ni mu gihe kandi igihugu cya Congo kirimo gihangana n'umutwe wa M23 kiri kugenda kivuga ko byanze bikunze ngo ibintu biri kugenda abigaragara mu isura mbi ndetse kugeza n'aya masaha aho ibintu bikomeje kugenda abiba agaterera anzamba cyangwa se akarushya anzamba. Ntabwo twabagezaho amakuru twirengagize kuri uyu musozi wa Kicanga aho amahanga amwe n'amwe akomeje kugenda agaragaza impamvu Perezida Tshisekedi yaba yaranze kuva ku Perezida ndetse akaba yarakoze agashya agakomeye cyane. Perezida Tshisekedi ni umuntu ki? Perezida Tshisekedi ese ni ukubera iki akomeje kugenda akora ubugome ndengakamere ndetse aho kuva aya magingo bikomeje kugenda bihindura isura mbi ndetse aho bimwe bigenda bivugwa ko byanze bikunze Perezida Tshisekedi ari gusahura igihugu nk'ugiye kukivamo vuba kimwe nk'uko amatora yegereje kugira ngo abashe kuba yafata manda ye ya nyuma abyihuse. Reka amakuru yacu tuyasoreze hano yari Mr. Ajoinder.